ngo hazaba igitangaza, hazaba igitangaza, itorero nirigenda hazaba igitangaza. Amahoro y'Imana nabe kuri mwe rero abantu mwese mwakoze subscribe kuri Sawa TV. Tumaze igihe tudaherutse ariko uyu munsi twaje turi kumwe n'umuntu hano imbere yitonze noneho, ariko muribuka ko ejo bundi mumaze igihe mureba ikiganiro cyari kutubwira ati usanye miliyoni ukazana umugore na mama biri mu nzu igashya, njyewe nahitamo umugore wanjye. Ariko udasibye n'ibyo nanone afite ibintu byinshi uyu munsi aje kutubwira. Muze uraho? Mukomere. Ko witonze cyane noneho? Ko witonze cyane uri kuvuga gahoro utasinzi ko Wenda kuvuga wumve. Ndavuga wumve. Bandi ushaka ko bumva? Ndagira ngo ari wowe wumva. Naho abandi bazakureba? Bose hakumva uri kundeba, uwo turi kuvugana niwe wakumva. Ngaho suhuza abantu rero mbere yuko dutangira ikiganiro. Ndabasuhukije bose abanyumva bose ndabasuhukije. Amazina yawe ni nde hajya abibutse? Izina ryanjye nitwa Aloys Nziramahari. Umugore akitwa Akamahari Yuriyani, nakurikije amategeko ya leta. Ubwo amategeko ya leta uvuga akurikije ni ayahe? Amategeko ya leta nakurikije nayo gusezerana. Gusezerana? Abatarasezeranye se bo ntibakurikije amategeko ya leta? Oya, ntabwo bayakurikije kubera ko buriya ni abapagani bari hanze. Ushingira kuki se uvuga ko ari abapagani uko batasezeranye? Mbese njyewe nkunda isezerano, ndaryemera, nahise nsezerana. Wahise usezerana? Kuzana umugore wanjye. Wasezeranye se utarazana umugore urasaba urakwa, cyangwa warabanje umugeza mu rugo urabanza ukora ibyo ukora usezerana nyuma? Nasezeranye n'umugore maze kumugeza mu rugo. Namaze kumugeza mu rugo nditonda. Nta mwaka warangiye ntasezeranye. Se muze wasezeranye wazanye umugore ufite imyaka ingahe? Nazanye umugore mfite imyaka 38. Kubera iki watinze gushaka se? Nari naranje gushaka. Kubera iki watinze gushaka? Nari naranje gushaka ngo nzazana. Uveho sha. Kubera iki watinze gushaka? Natinze gushaka bitewe nuko nagize ntizazana umugore ari uko mbonye inyuguti yanjye. Inyuguti yawe? Inyuguti yawe imeze ute se? Inyuguti yanjye mbese ubwo ni ukuvuga ngo umugore wanjye mbiguhe ubibone. Umugore wanjye yitwa Akamahari Yuriyana, yitwa Nziramahari Aloys. Wategereje inyuguti yawe? Nategereje kugira ngo muri inyuguti yanjye mbone umugore. Namuzanye mfite imyaka 38. Ubu se ko umugore yitwa Akamahari, wowe ukitwa Nziramahari, inyuguti yawe irimo aho ni iyihe? Inyuguti yanjye irimo ni Akamahari, Amahari, Nziramahari. Ibyo nibyo byatumye utinda gushaka? Ntizazana inyuguti, umugore ufite inyuguti yanjye. Umugore ufite inyuguti yawe niwe wategereje? Twitiranwa. Iyo ataboneka se, ataza kuboneka? Narahiye reba imyaka 38 nari naranje. Bivuga ngo iyo ataboneka ni wari uzazana umugore? Nari naranje. Muze ubwo se ni iki wumva guzungukira mu kubuzanya umugore mwitiranwa? Kugira ngo nzane umugore twitiranwa rero mbiguhe. Nabonaga data na mama bari kurwana. Ndavuga nti nta mugore nzazana. None se kuzana umugore mwitiranwa wowe byari byakubuza kugwana nawe? Nyine naravuze nti nimba muzanye mbese akabigisambo zamuharira inkono. Ntimureka kuki. Hanyuma se umaze ko wari warihaye intego yo kuzazana umugore ari uko ubonye umugore ufite inyuguti yawe cyangwa se mwitiranwa, umaze kumenya amakuru k'umukobwa ubonye afite iyo nyuguti mwitiranwa, ni iki cya mbere cyatumye cyagutangaje? Icyantangaje muri byose rero ni uko nabonye inyuguti nshaka. Nkabona Akamahari na Nziramahari. Icyo nicyo cyahise kigushitura bwa mbere umubonye? Narishimye cyane mu mutima wanjye. None se muri icyo gihe wari ugitegereje uwo mwitiranwa nta bandi basore bagusekaga? Ibyo kunseka byose namenya, ahubwo na mama nageraga mu rugo akavuga ngo ndi ikiremba. Cyangwa wari uri kiremba koko? Oya. None se kumita abana 8 ubwo nabaye ikiremba ahubwo. Bivuga ngo ufite abana 8? Mfite abana 8. Uwa mbere yavutse 1900 yavutse 8 abandi bose baramukurikiza. Imfura yanjye yavutse 8. Ubu ufite n'abuzukuru? Mfite n'abuzukuru. Nirihe somo se waho urubyiruko utarazana abagore narwo, nirihe somo waruhereza?
urubyiruko urubyiruko naruha isomo nkavuga nti muzitonde mwari gushuhaguza muzasoze mufite imyaka 30 kuva kuri 30 nabo bazategereza aho bitiranwa se oya bazashaka abo bashaka nabo kubera iki se wabwira ngo babanze bitonde ubona gushaka buno bitoroshye gushaka buno muna bitoroshye bari gushuhaguza abagore babo bakagenda aho duherukaniye twakubajije ikibazo kigira kiti inzu iramutse ihiye irimo miliyoni umugore na mama wawe urasubiza uti narokora umugore wanjye niwe narokora kubera iki washingiye kuki uvuga ko warokora umugore wawe umugore wanje yangaburira kandi na nubu niwe ungaburira ntabwo nata umugore wanje nubwo zaba miliyoni mama wawe se we ntiyakugaburira mama wanje ko nangaye se kandi ndi hamwe nawe kandi muri ahubwo agacurwa n'abagabo agacurwa n'abagabo ikibazo gituma utahitamo mama wawe nuko mama wawe yacyuwe n'abandi bagabo se nuko mama wawe yacyuwe n'abandi bagabo nicyo cyatumye uvuga ati njye nahitamo umugore wanjye oya ni mu mutima wanje mbese kuri nje ariko ubanza ukunda akamahari ndamukunda rwose kuko mpfumbata nubwo gupfumbata akoze muze dukuyemo imigaryo uyu munsi ku myaka yawe ufite hajya ufite imyaka ingahe 80 uracyakeneye ko umugore agupfumbata buri gihe ngeraga guca nkamufata ku kaboko mbese nijoro nawe njyamye nkumva ndashusha hari icyo kikimarira se hari icyo kikimarira ntabwo narekera iyo da ubu ku myaka 80 hari ikintu kikimarira mfite imyaka 80 wenda mu cyumweru wenda rimwe se kabiri mu cyumweru wenda niye banga ukoresha niriye banga ujye ukoresha ngo ngire imyaka 80 ukibasha gusa none ko nkijya naruga kurya n'ubundi hajya umudamu wawe afite imyaka ingahe afite umugore wanjye avutse 6 imyaka afite none se muze hari abantu banditse muri comment cyangwa se mu gasanduku k'ibitekerezo barandika bati umugore yagenda ugashaka undi ariko mama wawe wamubura ntuzabona undi bo baravuga bati twewe twahitamo mama wowe aho urabivuga hiki bavuga ko umugore umuretse agahira muri iyo nzu wazabona undi mugore ariko mama wawe aramutse ahiriye muri iyo nzu kubona undi mama wawe ntibyashoboka wowe bivuga hiki icyo kibazo kugisubiza mbese icyo nakubwiye cyo je nkunda umugore wanjye ntabwo hari umugore wanjye ukunda umugore wawe ku buryo wareka mama wawe akagenda ni mama yagenda ngasigara niyo waba harimo abana bawe wahitamo umugore wawe niyo waba harimo abana bawe muri iyo nzu wahitamo umugore wawe kubanza ko Mariya araguhaye inzaratsi oya nta nzaratsi umukunda urukundo ku buryo ki nta n'undi nakunda gusumba umugore wanjye nakubaze se none udasibye kuba warokora umugore wawe amafaranga arabavuze bati umugore yagenda ariko amafaranga nayashakamo abagore benshi kubera ko utafuta ayo mafaranga numva ko hari nta muhara kubera ko mfite n'umuryango we none se mama wawe aramutse yumvise iki kiganiro aramutse ahari akumva ko wahisemo ko aho kugira ngo umurokore warokora umugore wawe akabimenya akarakara wamusubiza wamubwira wamusubiza iki aramutse akubajije impamvu utahisemo ko wamurokora namubwira ko nakunze umugore wanjye kumurengera kandi yarambyaye reka twikomereze umugore wawe uramukunda rwose uko biri kose umugore wawe uramukunda ndamukunda pe ni ikihe kintu kidasanzwe wabonye ku myaka yawe mbere yo kuzana umugore ni ikihe kintu kidasanzwe wabonye ikintu nabonye kidasanzwe ni umugore wanjye nabonye kuko yitwa akamahari nkitwa nziramahari ariko umugore wawe uramukunda ujya kumutereta kuko icyo gihe nta modoka zabagaho waremeye ugenda n'amaguru uva Nyabihu ujya hajya wavuze ko wamukuye i Butare ujya i Butare imodoka zaragenda ubu wategesheje amafaranga niki icyo gihe nicyo gihe mbese
hari muri ya mirongo ingahe mbese nategesheje 1,200 kuva ino kugera i Butare. ugereranyije ni ngangahe? Ngereranyije nk'ubu burangeranyije mbese ni nk'ibihumbi kijana hari. None se Nziramahari Musubiza mu kiganiro aratubwiye uti njyewe ndi gukora ubuyaya mu rugo, hari ukuntu yagiraga gutya ngo adomoka nijoro kagenda, aho wazaniye Nziramahari Akamahari ntabwo wongeye kudomoka? Oya, kiza n'ikiganza hejuru kuba namuzana kwiyo tariki ntabwo nari nacaracara inyuma wenda muri aya ni ibanga ryawe buri kuri duhisha. Oya rwose pe n'imbere y'Imana ihoraho. Ubwo se Akamahari we afashe umwanzuro yuko uyu munsi wa none mutabanye agafata umwanzuro wo kujya kwishakira undi mugabo, wabyifatamo gute? Agiye kwishakira umugabo nakwifata nguko nifashe namwihorera. Wamwihorera kandi umukunda? Ndamukunda ariko namwe none ubwo hari icyo nakora? Ntacyo nakora. Kera ngo uwo mugabo wamujyanye mwahangana mufashe gafata umugabo se? Gafata uwo mugabo wakujyaniye uwo mugore wawe ntabwo imbere yaje. Ubu ufite imbaraga zo kurwana? Ufite imbaraga zo kumushyira imbere y'ubuyobozi? Namushyira imbere y'ubuyobozi ntabwo narwana nawe ariko ubuyobozi buba buhari. Wajya kumurega? Naza kumurega yantungiye umugore kandi ari uwanjye. None se muze ari umurenge n'akagari n'umudugudu ikibanza ni ikihe? Ikibanza ni umudugudu. Ni umudugudu? Ngira ngo ni umurenge hari. Ngira ngo ni umurenge. Ikibanza kugira gute? Ari akagari umurenge n'umudugudu ikibanza imbere ni ikihe? Ikibanza kugira ngo umuntu akizemo akizemo ni umudugudu. Nyamara waratubeshye ntabwo wize ariko warize. Ni umudugudu. Warize? Haya ntabwo wigeze ukandagira mu ishuri? Oya rwose sinzi na i. Tuzi na i? Kandi warambwiye ubushize ngo wize Icyongereza ngo uzi na good morning. Byarananiye. None ya good morning wavuze wari wayikuye he? Byarananiye pe. Ya good morning wavuze ubushize wari wayikuye. Byarananiye kwari gupfa gufaburika gusa kugira ngo numve. Umvuzi no gufaburika kandi gufaburika gasubiremo. Kwari gufaburika pe. Ubu uravuze ngo good morning. Ko wakize hese? Ko wakize he? Nyine ibyo mbese babinyigishaga kwa Zungu ariko sinabifata pe. Abari gupfa kuvuga akantu kamwe wibuka kwa Nzungu babigishe nakaye? Nta na kimwe nigeze. None se wagiye gushyushya intebe gusa? Nta n'ikindi pe. Wagaragaye ukicara gutyo gusa cyane bakanyigisha ariko bikananira. Cyangwa wasanga ari abakobwa akaba ari butereta? Oya kandi nakubwiye ko ntatereta. Aze ko cyage twahuye ukavuga ngo warugize ngo ni umukobwa kahita mbona ko ushobora kubutereta muze. Oya muhosore we ntabwo nteretaga pe. Ninga ufata wagiye gutereta ibihano uzabinshi uzanshi ibihano kandi umaze kumenya koraga hara kwa Zungu. Kwa Nzungu ukoraga iki? Kwa Zungu mbaga mu gitari ki. Urindi gitari? Ndindaga igitari mbese akambutwe kurya nta n'akandi kazi mfite. Nta kandi kazi kugira ngo ubone ibyo kurya gitari yabonye narakenye antuza mu gitari none ngo nje ndakireba abantu bataza kubuze nka gutuza mu gitari nta nzu ufite ubamo? Irimo. Inzu ba mu gitari se? Ni mutuye? Mu gitari hagati. N'umugore nimo mubana se? Mo hagati. Ni mutubaga. Inzu ubamo imeze ite? Ni isakaje amabati? Isakaje amabati yashiraho amabati. Ifite n'igikoni kiriho amategura. Ariko kugira ngo urinde icyo gitari? Kugira ngo umbemo. None se kugira ngo muri ibyo kurya bigenda bite? Ibyo kurya arangaburira pe. Habagiye mbonye agafuka ka kawunga hakabayo afite umukozi witwa Dionisi ubwo akampa ibyo kurya. Ngaho Nzungu mubwire ngo Imana imuhe umugisha. Mubwire Imana imuhe umugisha ikiganiro kizamugeraho kigira ubutumwa umuha. Zungu databuja Imana izamuha umugisha ahubwo muhaye n'amata. Niwungaburira. Niwukugaburira. Zungu niwungaburira kugira ngo menkiriho. Databuja ni Zungu niwungaburira. Imyambaro siyo? Imyambaro naniwe kubera ko utuma amaga nk'udufaranga akagura imyambaro ariko byose bigaturuka mu maboko ye. Nzungu kari umuntu w'umugabora. Rwose pe. Ngaho muha kabisa umubwete Nzungu kabisa.
mubwira uti kabisa kabisa databuja zungu porote zungu Imana izamuhumugisha izamugeze mu ijuru ariko na leta iguha VIP ntayo yabaguha VIP muze ntayo navuyemo bankuyemo bagukwe ubwo babonye wishoboye ntufite amasambu se bankuyemo ngo mfite abahungu bangaburira ahubwo abahungu banje bose baratatanye baba n'abakobwa bagiye nawe baragusize se ubwo bagiye kwisha barashingiwe abandi babaye ibyuma baragenda ako bagusigiye amasambu nta masambu ngira se nta masambu gira kuva kiriya gihe kera kugeza uyisa nari mfite isambu imwe iyo sambu imwe rero nta niyo mpingagamo yawe warayigurishije oya ntabwo nahagurishije none wishyura mituweli bigenze bite mituweli nishyuraga mu dufaranga databujaga iyaramba ubu wishyura mituweli ku gihe uretse ko ubu ngubu nandi kuvuga nti mbese uko kwezi ni kurangira taha ndatangira ntangire bitatu tangire bitatu gute byagera mu kwa karindwi maze kwishyura maze wishyura mituweli y'abantu bangahe 5 hamwe n'abandi hamwe nawe ubu uzishyura uzajya wishyura ngahe ni 3 ni 8 ni 3 buri muntu ntago se kuzi ko mituweli yahindutse ntago uzi ko mituweli mu mafaranga yahindutse byongeye yahindutse ariko kubera ko njewe bazina n'imibereho yanje niba bazina amafaranga arenga ayo umuntu nzemera ni pire ntayo ndatanga niba kwishyuza arenze 3 ze ntago uzayishyura nyakurehe kandi ukora kwa nzungu uvuze ko ukora kwa nzungu nkorayo ariko ntabwo ari amafaranga y'ukwezi ngo ndabona amafaranga utambonye none se 5 10 ubwo natangamo mituweli ngira ngo wabwira abagira neza bakagufasha ariko ntuvuge ngo wabakure kukipfira yewe ndayitangaga pe ubu kwezi ni kurangira mbese nkabona nyohereje utufaranga tw'ukwezi gutaha uranza kuramo 3 okay wowe uracyafite amakuru ko mituweli ari 3 sinago ujya wumva amakuru kuri radio eka nda radio ngira nta radio ugira ampanga nese muze ubushize watubwiye ko wabatijwe muri wabatijwe ngo muri edini mu pindi ntaho mbere yaho se wari warabatijwe mbere yaho narindi dini wari warabatijwemo ntajyo ntajyo ni mu apene mu mazi bakubatije mu mazi menshi ariko urangije unajya kunywa inzoga barangije kunyibije mu mazi menshi unarangije unasubira kwinywera inzoga kuko izo wasubiye kunywa inzoga kandi mu apende batemera kunywa inzoga ubwo naraguye waraguye pasiteri wari kumva iki kiganiro azabyumva amenye ko waguye none uzeguka ryari ubu ndi kugira ngo ndebe ko nakweguka none se kuri ukweguka ubu waguha agacupa ntago wakanywa agacupa oya ahubwo namubwira nti utu faranga wari urampa iryo cupa ndaja kuriguramo akantu ndararira uheruka gusoma icupa ryari uheruka gusoma icupa ryari icupa ubwo mperuka muri 100 njaga kwinywera bira bipinde rwose ntabwo nywa inzoga ese ubwo niki gituma uvuga ko waguye niki gituma uvuga ko waguye nuko ndakurikiza amategeko y'abandi bagendaga ntabwo utanga icya 10 buriya ntacyo kandi uhembwa kwa nzungu nta mafaranga riga okay iyo umaze kubatizwa bakubwiye ko uzajya mu ijuru iyo wumvise ijuru bawumva ari ngahantu hameze gute ijuru n'ahantu heza cyane wumva ari ngahantu mbese hadushushanyiriza ijuru mbese ubwo muri nje mu mutima wanjye ukomora ku isi naravutse kandi nkazasubira mu gitaka mbona mu ijuru ari mu ijuru nyine ko nta n'ikindi cyatunja mu ijuru nta shusho waha aho mu ijuru weti hafitiye ishusho ryo mu ijuru ishusho ryo mu ijuru mbese ni ahantu mbese ikintu kitazongera no kuba mbese ibiri ku isi byose bitazongera kuba mbese ubwo ngiye nko mu ijuru ni ukuvuga ngo ibyo nabonye hasi byose ntabwo ubwo ni ukubita none se muze ko kugera mu ijuru ari ugupfa kugira ngo umuntu ajye mu ijuru bimusaba gupfa aka kanya wumvise ko urajya mu ijuru kandi biragusaba gupfa wabyemera ndaza mu ijuru nabyemera mbese ari Imana imbwiye ngo ipfuje mu ijuru navuga nti wayamanika ugapfa aho muze aka kanya hano wumvise isasu rivuze ntago wakwiruka nakwiruka ariko isasu ntabwo aba ari kuvuga ngo ngiye mu ijuru none se kuko utizera ko ugiye mu ijuru kandi uvuga ko wabatijwe wizera Yesu n'umwami n'umukiza
ubwo rero ni ukuvuga ngo ijuru ni iry'abera. Reka utangiye kurira ko abantu bambaje impamvu uhora urukurira de uratangiye kandi ni izabukuru y'ubukuru imyaka 80 ni myinshi reba igihe amaze rwose pe reba mfite amenyo abiri reba amenyo gawe amenyo abiri mu kanwa ufite amenyo abiri gusa none urya gute gatagira ijya aya nta amenyo abiri ni kubona harimo amenyo 5 rimwe abiri yose yagiye akuka ariko garajya icyo najya ni impungure no kutajya inyama aho riba turindazi ngira gutanga tapuna kashuka ngashyiraho icyayi ubwo namara gushyiraho icyayi kikagatoha ahisigaye ngahirika amenya abiri arya irindazi ukarirangiza rimwe se ego warya ngamenya ngamandaza ngaho ukoresheje amenyo ukomeze amandazi mbese buriya ni ukuvuga ngo ngiye mbese nko mu rugo kajya ngahaga ntajya 5 amandazi 5 ugende yarye pe kajya ngahaga pe iyo uriye amandazi 5 nibwo ubuhaza abantu bakwera amandazi wirire pe ntabwo wakongera kurya ndiye 5 ugomba mpazi uriya amandazi 5 ubuhaza niyo kire yawe rwose mu ndamapazi pe ubanza ukunda amandazi ndakundaga cyane amandazi mbese n'ubu rwose ntabwo nakubesha pe amandazi ndakundaga iyo mbonye agafaranga nta kindi njyaga na marindazi cyangwa se nkajya karakingano ni denge cyane karakingano akaye karakingano ka 200 hari nirindazi hari n'imikati ariko nkundaga cyane irindazi kubera ko ukunda irindazi cyane irindazi numvaga ari inyohi kandi amandazi arayabana amandazi n'ayabana iyo umuntu afite icyayi yumvaga ariko rani ngo yumvaga ari iki ariko rani ariko ari murari uyu umuntu afashe irindazi agafata n'icyayi ibintu abari ngo abari murari nyine numvaga ari nta n'ibindi najya njewe niyo baguhe mfite icyayi kagira n'irindazi mbese buriya ahubwo nari navuze nti uriya mugabo ufatiraga kuri kizamukorera ibirori hanyuma wenda bitume biba umunsi ntinagura mbese ntinagura imikati imikati yo najya nkabura bw'ijana 10 nkumva ndahazi 10 uri gufotora nkamira 10 naho rero amandazi 5 twatinda ariko imigati 10 wayirya ukayirangiza ijana amenya abiri nkaba mfite icyayi ariko udafite icyayi ntiwayamira nayo nakanjagura najya nk'itanu uze watubeshye ngo ufite amenyo abiri nyamara ufite amenyo nk'icumi uzi ko uduhamije yako naza mbyikore kugira ngo ntazaguhombya nje nyigurire umfotore bibone n'amasahani kiriho ya mikati ko ari 10 kuko burabo barangari ntabwo yahaye imikati 10 uzazana udusahani 2 nicaye ntamire foture ntamire n'icyayi babibone ushaka kujya umukati bagufotora utamira bagufotora kugira ngo bazabibone ntacyo abo utabazakurikirana cy'ubutaha nibitegure ko bazabona muzehe ari kurya imikati kandi iyi mikati dusezeranyije ko imikati 10 azayimara mu isegonda iminota ingahe iminota 10 muzehe iminota 10 nyamara waba utakiriho wayujya vuba vuba ugasanga utakaje ubuzima imikati 10 se ijana ntabwo nzira amahari ntabwo nzihari kera narajyaga none buno ni ukuri yigatango ndariye umugore yateka ubujumba n'uburayi
nkajya bubiri ngatapuna umusira agapure kada ubwo nkagira nti nukwegukanye ugatungwa n'ubuzima no kugira ngo agafu kegerane gusa ariko ubonye umukatiho yaba ari terebye mbese uko ndi kukubwira mbese nyine mbese ni ukuvuga ari nka nimugoroba kaba bitwa icyayi cy'agakosi kamwe iyo mikati 10 ijana nampaza naho ari kakandi ka 200 ndabona ndaje ngugurira imikati urye uhage muno kandi maze kurya udukati tungaye turinda zitungaye none se nuvuze ko amandazi ni wawe umaze kuyarya n'imikati wayirya ubwo uzayirya ubutaha sava bwira abantu ngo mukore subscribe kuri Sawa TV Sawa TV abwira uti mukore subscribe kuri Sawa TV nibi Faransa bati ndi kukubwira ko ibifaransa byabumbwiraga birananiraga pe ibihe bifaransa ni iby'urukumbi ntabwo uzire français comment ça va comment ça va none ukivuze comment ça va ngurakoze comment ça va bivuga ngurakoze merci bikavuga gerageza ntabwo nkibyibuka ntabwo nkibyibuka ariko comment ça va yurayimenye maze gusaza comment ça va ngo bisobanura ngurakoze merci Igifaransa ntabwo cyumva Icyongereza cyo warakivuze ejo bundi good morning bisobanura ngaho so wabivuze good morning bisobanura ntabwo nkibyibuka mbese sobuja mwavuganaga iki ko sobuja nzi ko yavugaga indimi nyinshi mwavuganaga iki yavugaga indimi ariko zikananira kandi ibyo ni nkuko napfuye gufaburika imbere yawe nawe ukankurikira mbese nyine ibintu nifaburikiye mbese nko napfa kuvuga ibyo ntazi ngaho vuga ngo mukande kuri Sawa TV mukande kuri Sawa TV yego vuga ngo mukande kuri Sawa TV wapi no kuvuga ngo mukande se birakunaniye mukande kuri Sawa TV muze oje bundi wadukubise ikivugo ariko abantu bavuga ngo wavuze ikivugo kimwe cy'igice ngaho dukubita ikindi kivuga akakanya ikivugo kimeze gute warivuze uravuga ati ndakamari mari turumva ikivugo ngaho ikiramo ikindi kivugo ko abantu bakabaga bazi kwivuga iki kwako niravuze ngo ndi umuhungu ndi umuzira guhunganisha gwa bidene mu ngaza bidebura bitugu ndabitigisa imyamenya yishukiraje guma ngo ndi umuhungu ngo ndagaciki gakomende ndagatoboto aho nikivuga kaba kirarangiye nababe nta muntu usakuza ku manywa ariko dusakuze wowe twumve soma karashigurisha icyo ntacyo nzi ngicyo nakaziri kamata soma twavamo mwe ntitwajya icyo cyo nagikora ni amashyiga ni ishyiga rihera soma mama ngicyo mama ngicyo soma twavamo mwe ntitwajya icyo wakivuze ni ishyiga ry'iburyo rihera soma karashigurisha nicyo wakivuze akaziri kamata soma mbuye hanze ndora umuntu ngere mu nzu ndamubura ngicyo agasongero k'inzu soma nk'ishira urumi ibara ry'inka sava soma mbuye hanze ndora umuntu icyo namaze kukivuga mu kanya nawe uri kunshanga soma mama rushenyo kumogera ngicyo ikinyabwoya soma karacitse ubwo utaho wabereye wararibonye ubwoya bw'inka
ubwoya bw'inka urabuzi ubwoya bw'inka zisize ibara rirumi ngo bise urushyi rurumira ibara ry'inka nawe ndavuze ngo aho wabereye wararibonye wabonye ubugeni bwa so na nyoko aho wabereye wararibonye wabonye imbwa imena amahembe aho wabereye wararibonye wabonye inshinge y'uburo aho wabereye wararibonye wabonye ubukumi bwa so na nyoko aho wabereye wararibonye ico wabonye ku nkoko imera amenyo sakwe nyiramwiza mu mpinga uriya rw'amajeri sakwe nzamutse umusozi ngeze hagati ngucara tuburane kime isitare sakwe nicyo sakwe nicyo oya abantu badukize nabwiye ngo nzamutse umusozi ngeze hagati ngucara tuburane ucica ngo iki isitare wowe wari ukishe ngo iki sitare nanjye sinzi uko bagisakuzaga ndibagiwe nashyize sakwe nyuze mu rutoke abasirikare baramfata umukeye sakwe nyuze mu rutoke abasirikare baramfata ibishokoro ngaho twagiye wari ibisakuzo uzi twagiye uriya ntabyaza uriya uramureke uricyazi ni ukwibera mu nka gusa sakwe sokuru aryoha bose umuneke sakwe ndanda njya mu ruhara isakuzo byo kubanza ubizira wasakuzaga hehe ko ibisakuzo by'ubizi ngaho dusabira umugisha usengera abantu bazareba iki kiganiro bakore subscribe kuri Sawa TV, share na comment. Ngaho rero mureke muze Nziramahari umugabo wa Akamahari abasabira umugisha. Ngaho muze sengera abantu bazareba iki kiganiro. Icyo kiganiro kizabanze kirebeza tabuza zungu. Shongera gikurikizeho abana banje bose. Ntibaje umugore wanje ariko witwa Akamahari Yuriyana. Ubwo bose rero mbasabiye umugisha kugira ngo Imana izabageze mu ijuru. Ukabura risenze isengesho. Dukubita akaririmbo kawe waririmbaga mu rusengero. Ngo hazabe igitangaza itorero nirigenda hazabe igitangaza hazabe igitangaza itorero nirigenda hazabe igitangaza. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, turabakunda. Ciao naho ubutaha tuzaba dufite n'imikati, muzaze murebe uko muzehe azaba ari kurya imikati mu minota 10. Imikati 10 azaba yimaze, bivuga ngo umukati umwe ni umunota umwe. Turabararitse no kuzakurikira iki kiganiro. Bye, turabakunda.